uyu musore ubona bamuzana barimo barakora ku bagenda bagabanya amasegonda nibyo byabaye bamaze gukura amasegonda umunani RBS ine etape ya kane etape ya gatatu nayiza cyaho ndetse na etape ya nyuma ya munani barumvaje preka birangiye cyo kureba no kureba no mukino y'umukipe y'igugu y'Umubiligi abakiri batu hano mukino y'ikipe ya Soudal Quick-Step ya mu gihugu cy'Urugi byinshi uravuta tariki 15 z'ukwezi kwa 2022 urebye urungu n'imyaka 22 parikuru ye kuza muri rushanwa akagerera ku murongo umwe na Jonathan Srepo Valencia ufite yanganyaga ibihe na bwo na 2017 wajya ku Jonathan Srepo Valencia watwaye ino etape zano mu karere ka Rubavu gaheruka mu Rwanda watwaye no mu etape ejo yavuye mu karere ka kahuye aga mu karere ka Rusizi nibaza ko icyo barushije nkuko nabigarutseho kerekeza n'abakurikirana inyarwanda ni kesiyo no wango ntacyo umuntu aperda uno mwana tujya ku 22 22 uko bitatu 93 n'esheshatu ni umurabyo afite equipe ikomeye cyane ni mwirushanwa tumaze gukora 62 harazwe icyo gihe 31 kuri 93 zarangire mu karere hano ka Rubavu equipe ya Barudas Quick-Step yateka inzovu z'aguna 15 equipe Toto Energies kuva icyo gihe yajya yiprasa mu irushanwa iyo barati iyo baraperoto icyo urango nubwo yagenagamo dutera ushuma abakinnyi bakayobora navuga ngo irushanwa cyangwa se bagasa nk'abacomotse mu bandi ariko Soudal Quick-Step ya making agashuwa yuko peroto ni gace umukinnyi ya ridinga cyangwa se yanyonga kilometero hafi 30 ari wenyine icyo ukora ni kimwe woguma muri peroto umukinnyi wanyu muzi neza akashobora kuba bien placé nimba ari muri sprint bakamuprasa heza nimba ari ukumanuka mukamuprasa heza iyo ugiye kureba uva umanuka kuri la parume yamanutse aza ahejeje abandi agera hanga ku murongo bitavanyeho yuko yari ngo yari muri harimo cyo kwita guhangana cyangwa se suspense yari nyinshi uko nawe cyo nyafi 20 yagiye ku murongo rimwe ubwo agiye kwerekwa ukomera kwirushanwa icyo kwerekwa ukomera kwirushanwa nubwo asigaye izindenye nta muntu numwe wajya ngaga predicting ngo mayo jo ni zajya he hari ugenda ruzajya mu musanze n'umuntu kwa gatanu ruzajya rukomo n'urwo ikigare kandi kigaru zi uko iriya mili do kigari cyangwa se rukuta rwa kigari bazanga ku mapave numwe mu ngendo ziryana numwe mu ngendo ziryana amaregere twagizemo amahirwe tugatwara etape icyo gihe mu gishamo yiza ne dufite yonyine gusa ariko
Karera ntago twasoza tuvuze kuri tour muri rusange tutavuze ku bakinnyi b'abanyarwanda. Abakinnyi b'abanyarwanda iyo ugiye kureba ntabwo gutwara etape birakunda no gutwara tour nekeza ko bikiri kure. Ariko itandukaniro y'izindi edition y'uyu mwaka ubona ko byibuze bari kugerera ku murongo rimwe n'abakinnyi batwaye etape. Mari Greke ari kuzama amasegonda. Mwumwe kugeza ku munsi w'ejo umukinnyi w'Urwanda mwiza aramugisha amaze ku mwanya wa 19. Umwanya wa 19 yarushwaga amasegonda arindwi yonyine n'umuntu watwaye etape. Ngo amasegonda arindwi nawe aho wiciye cyangwa uri mutureba cyangwa twumva amasegonda arindwi sa nk'utambuka uje mu ibyo byose uva mu cyumba uje muri sala amasegonda arindwi abashize. Nitwa reka abakinnyi w'Urwanda hari akantu kabura. Akantu kabura ntago mwaka karasubizwa imunsi cyangwa ejo. Harabura akantu ko gufixa ko kureba ngo ese akenshi muri sport hari ikintu kitwa quick fix. Iyo uziko abantu bawe bakinnyi bawe batafite calibre yo kuba ba performinga neza icyo kora ni kimwe karatutirengagije turi abanyarwanda icyo bakora ni kimwe ni motivation gusa kwabwira ati guys dorengi aramwe wenda tugende mu myaka yatambutse abakinnyi ba rero Joseph cyangwa se Bavares batwara ama etape ntabwo njye kuvuga ngo hari gukomfonda abayobozi bari bahari ariko barabategera kwabwira ati guys dorenga hari nimutwa turi rwanda 2014 president wa republika nyakuba Kagame azabakikiza amagare bakayabona nimo bigenza gukemeza gutwara Gashyantare bia muzamutwe champion afrika tubazengurutse igari mu modoka ibyo byarabaye ariko ubu ngubu usanga genda urebeje ubundi bajya kwa drapo national byabaye wikro amafuta afatishwa telefone ibyo ni ibintu bicu mukinyi intege message zahe nindu begera nindu bavugisha ibyo se ngiye kubireba bishire by'umukinyi Mari Greke yakoreshwa mu kibuga afite performance baragwa bakabyuka ups and downs ariko baga performinga neza cette fois we need to reinforce our prayers tukabaganiriza irushanwa racyahari nubwo tutatwara tour ariko byibuze ushakwa ngo ntitube abandi ngo mere perezida ntitube abatsinzwe neza tube abarushijwe ariko bahatanye all the best nibaza ko bigishoboka abakinnyi bacu bafite courage ikindi kirimo gitandukanye akandi twaga dufite abakinnyi bavuga ngo benshi akagera sinzi karisimbi sinzi mwabura sinzi nde ubwo aba equipe ari solo nimba ari meister n'abanyarwanda b'abanyaritereya nimba ari innovative ya pascal technology ni equipe iri solo wajya kuri ati mu Rwanda ni batanu nabakinnyi 15 nibyo ariko ya workrate yo gukorana bavuga ngo bihishamo bakakira se nombre contre abandi ntaga kibaho nabakinnyi buresa akora ku gitike bakikorera bagahatana amanota yo misozo bano ko tuyatwara ariko nyine habura ka kandi kanyuma ya final touch ushobora kuba umunyamakuru ugashobora kuba mu cameraman mwiza ariko udafite materiel nziza udafite motivation byo byafata byose bavuga ati eske nimba nkomeza ngerageza obera bakabona ko bidashimishije ngenda akora ikintu cyo navuga karera